kumushengo turakumva mwami amena baraga namavuta saro ye kumugaragaro bivugire kumugaragaro na iravuze ngo umvukiye rivuze hira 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 iravuze ngo Mugayo ije kugutambagiza iraguhetse umugongo wayo yego papa kigenda iririmba ati ngo dore umwami akunda dore ko bamuje nzara yego papa uite karamya taragutambagije aragutambagije aragutambagije urumva ngira gashuka ndakumva papa n'ukuri akombega cyerekeza neza umutaka uraho ngaho nawo munzanire kadu ushaka nuno kumari kadida sanze uko kadu ndurumvikeze nuno hayi komeye urakoze iyo kadu iyo kadu ndakugira Nyongorera rwose atagira uyifatira mire mu nzira. Gera rwose uyimbwira umuntu. Ekubwira nkongorera. Yego. Kuko byari bigize byari bibaye ikibazo. Eh, abanyeshi ari bahagurutse. Kagira inkuru. Imani turebera. Aho, imani turebera. Nagariza kutwica. Utwaye amayobera. Utwaye ubukene ariko nagari byo kutwica. Nukuri. Kongere dusome muri Yohana 5:5.
kuvuga avuga rata amen niko imana ivuganye nanje amen ubu tuvugana ahantu urara nakantu kagacapati bitavuga ngo ni matera iravuze ngo ubu uyu mwanya hariho ishuka ijya kumera nk'ubururu atari ubururu yego umva da nibyo imana none ije guhemba no guhana zaburi nshya Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Muri ubu butayu nubwo twa turi mu butayu bw'ibibazo ariko hari igihe kiba kizagera natwe tugahumuriza abakiri mu butayu. Hallelujah. Hallelujah. Before Enaya likita enebo. Iyi Imana yacu igira neza bugacya bukore kandi basha gukora ibiruta cyane twebwe ibyo dusaba. Amen. Hallelujah. Amina. Amen. Imana ishoboye byose na warogoye imigambi yayo. Iyo yagute cyerejeho na wabisubiza inyuma haleluya kenesho before elestai iyi imana yagutekerejeho na muntu ushobora kubisubiza imana irashakisha buryo kiyanatega ariko ikakugeraho kakugeraho haleluya amen kandi yanakoresha n'abadakwiriye gukora ariko bagakora kandi hari abantu bagifite umutima iramugenzwe ngo arabagifite umutima arabagifite umutima arabagifite umutima barahari haleluya Amina. Aba bantu bagifite umutima baracyariho. Tumaze iminsi duhura n'abantu benshi. Ariko ntibagire umumaro. Ariko uwiteka guhuza n'ufite umumaro. Haleluya. Ibukorera mu muntu w'umumaro. Umuntu w'umumaro. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Kandi nujya gusengera abantu ntuzasengera umuntu ushingiye ko ari icyaguha. Yego. Ahubwo ujye umusengera ushingiye kuyaguhamagaye. Amen. Haleluya. Amen. Iyo yaguhamagaye ikaguha izo mpano, ikaguha gahunda yo gusenga, ikaguha gahunda y'Imana abandi bamaze iminsi itatu bayisengera. Hari abamara iminsi irindwi basengera Imana ntibazibone. Ariko wagira amahirwe ukabona Kristo arakugutumbagije. Mujye usenga utagize ikiguzi wumva ukeneye. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Mujye usenga utagize ikiguzi na kimwe yari zakwishyurira. Kuko iyi Imana igiye kubikorekisha mu badakwiriye kuba wamenya ko aribo babikora. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana si twaje gusenga. Dusome muri Zaburi 88. Hanyuma twakira umukozi w'Imana ukunda keshi kutubwiriza turi muri iri shyamba. Siyo. Umukozi w'Imana utubwiriza turi muri iri shyamba. Kugira ngo tuze kumwakira Salomo murabizi ko baba muri iri shyamba bakunda kuba arimwo bibera murabizi ko keshi na keshi arimwo tubasanga bifite n'agahinja kabo nimubizi se hanyuma niturangiza ako kana katubwirize rwose haleluya ariko haleluya katunakugirire nikora rega mu butayu niko bimera ibintu biba byakomeye mu butayu niko bimera ibintu Imana igira gute urakoze cyane mu butayu biba byakomeye ihangane kuba nk'ugiriye nk'ugororeye nuko Kristo yenda kugira hakugeza arenda kukuzamura ariko bahaba kurebera wagomba kundebera haleluya none si igihe wahereye kose ko byari byagaragaye ariko kuko igihe cyawe kigeze cyo kugira ngo ikugaragaze niyo mpamvu ibigize ute haleluya amen haleluya amen niyo mpamvu ibikoreye kwiyubahisha haleluya ikaduhishurira ngo reba hari uko hameze amen ariko yewe hanyuma kuri uwo murongo icyo gice Zaburi 88 umurongo wa kabiri wasome twumve ukuntu Imana ivuganye natwe twakire wa muvuga butumwa wibera aha mu butayu uwiteka Imana y'agakiza kanjye nakiri imbere yawe ku manywa na nijoro uyu munsi gusenga kwanjye kwinjira imbere yawe haleluya imbere yawe umva ariko uyu munsi uyu munsi uyu munsi uyu munsi ntago uyu munsi uyu munsi nanjye witeka uyu munsi bikora ubwira umuhana ngo uyu munsi haleluya uyu munsi uyu munsi mana nesho befone uyu munsi uyu munsi uyu munsi
uyu munsi reka nkubwire tukimara gusomira ijambo ndumva uwiteka ari cyavuganye nanjye harambwiye ngo nkubwire ngo uyu munsi waje uyibwira umubabaro w'inzara waje uyibwira inzara iri mu rugo ntabwo waba mu ishyamba umuntu nzi mu ishyamba ni Salomo nahasanze na nyina wese uba mu rugo uba mu rugo hagana he mu gasyapa njyewe ijuru rirambwiye nonaha rivuganye nanjye ngo waje uyibwira ikibazo cy'inzara iri mu rugo wabivuze ntiwabivuze ubwo yavuga cyane tubyo ntabwo ubeshya nawe urabizi uri mu mwuka nawe urabizi muraturanye se nitwegeranye ko ndabizi ye haleluya we amen urimo ngo gusenga mwari nabiganiriye ariko tuje tubasanga mwari nabivuganye se Yesu we mami wa mahoro ni wowe nyine wari ukizi ariko mana dukomere imana yacu amashyi dukomere imana yacu uyu munsi muri ubu butayu uyu munsi gusenga kwinjire gusenga kwinjire gusenga kwinjire kwinjire imbere yayo komeza twumve uko havuga uwiteka mana y'agakiza kanjye nakira imbere yawe ku manywa na nijoro gusenga kwanjye kwinjira imbere yawe umva ariko yewe utegere ugutwi gutaka kwanjye umva nawe icyo kintu imana iramutse itegeye ugutwi igategera ugutwi mutaka kwawe ikumvira n'abandi bantu igategera ugutwi kumva gusenga kwawe ikumvira abantu baryamye mu bitaro ikumva gusenga kwawe ikumvira abantu batagira kirwaza gusenga kwawe ikumvira abantu baryamye barwaye kanseri zidakira ikabumvira zigakira ikumvira abantu barwaye diyabete batabasha kubona icyo kurya nk'uko babishaka zigakira ikumvira abantu bari muri bomboni bagakira ikumvira abanyarwanda bagakira ikumva abari mu Burundi bagakira ikumva abari muri Zambia bagakira ikumvira abari muri Amerika bagakira ikumvira haleluya ikumvira abantu bari mu isi yayo bagakira iri jambo ndumva hari garuka ndumva hari ibintu bibaye Imana ishimwe bagakira uwiteka mana y'agakiza nakira imbere yawe ku manywa na nijoro gusenga kwanjye kwinjira imbere yawe utegera ugutwi gutaka ariko icyo kintu muracyumva uri icyo kintu muracyumva abantu bagufashe mu rwandiko bavuga ko nta bintu bizahinduka abantu bavuga ko utazigera usa nk'abandi abantu bavuga ko abana bawe batizigira bintu abantu bavuga ko utazigera ujya nk'abandi abantu bavuga ko utazacuruza nk'abandi abantu bavuga ko utazashyingira nk'abandi babonye umwana wawe agiye bagira ngo ntazagaruka ariko yewe haleluya ariko mu yewe umugabo agiye bati buriya niwe wamuzaniye umugore aramutse aramutse agiye bafite uriya mugabo niwe mubi ariko uwiteka niwe ubisobanukiwe imana niwe ubisobanukiwe imana ishimwe haleluya haleluya wa gusenga kwawe kwinjire imbere y'uwiteka imana ibyinjize ati imana irambwiye ngo rwose bimeze nabi nubwo urara mu nzu ariko imana ije no kubishyurira ikibazo wazanye cyo kwishyura ubwira imana ngo imana ibishyurire waje ubibwira imana wabisengeye imana iravuze ngo yumvishe gusenga yumvishe kugira gute kandi ikindi uwiteka arambwiye ngo aguhereye umugabo agakiza agakira nubizi ntabwo njye nkuzi ariko numvishe ijwi rivugana nanjye nk'umugabo we ntagakijijwe nibyo haguruka hanyuma mbikubwira uhagaze haguruka kuko numvishe imana ivugana nanjye imana yamamagaye ivuganye nanjye imana irambwiye ngo umugabo we ntagakijijwe uwiteka lebone sitaya mu gusenga kwe yagiye abivangavanga niko byagenze mu gusenga kwe ntiyabivangavanze hanyuma ubu bimeze bite yabivuyemo yabigeze gute ubu yanabivuyemo uranzise tubonanye kangahe ubu ni ubwa mbere mbonye tuzamine imana icyubahiro imana yisanzwe ituzi ubwo imana imunyeretse ngeze aha hantu imana ivuganye nanjye ngo ni nkubwire nubwo bimeze kuriya
kurya bikaba ari ikibazo kubwo kuba umutware wawe nawe byaragenze kuri iyi yaravuze ngo yongeye kumushyira mu ndi mutima mushya yongeye kumushyira mu mutima mushya ni wowe wirwariza ukandukimenyera ukipapa kima ariko imana iravuze mana uraziranye murabigara n'ukuri ko numva utaraharura cyane muraziranye uri papa kima mama ariko imana iravuze ngo iguhaye ubundi buryo mana ishimwe mana ishimwe niko imana ivuganye nawe mana ishimwe niko imana ivuganye mana ishimwe ninde muntu mu kiryango kiwanyu ndimo ndumva umaze imisi usengera ariko reka amaze imana ndeke kukubaza wowe Haleluya tuzamuri imana icyubahiro kandi reka kukubaza ahubwo mbaze imana imana ivuganye nanjye ngo hari umuntu mu kiryango kiwanyu wari ufunzwe uyu muntu mu kiryango wari ufunzwe yari wa mu kiryango cyakure ariko kitavuze ngo n'ubundi ni cyakure cyane ni muri famiye uyu muntu amajije gufungwa habayeho kugira ibibazo mu miryango basa nk'abashaka gushwanira ibintu by'imitungo ariko imana iravuze ngo kuko mwe mutigeze muraramira ibyo mu kiryango kiwanyu kuko wakabaye nawe uvuga uti kwa data nakabonye imitungo nawe akabaye uvuga uti byibuze ku mugabo hakabaye haravuye imitungo ariko imana iravuze ngo hari umutungo wayo imana ishimwe imana igiye gukorera kwiyubahisha hari umutungo wayo imana igiye gukorera kugira gute kwiyubahisha ikibazo cy'inda byagenze gute usigana nacyo wibaza ibyo kubyara wibaza iby'inda nibiki usigana nabyo kuri wowe wo yavuga cyane nge kuko ni imana ibimbwiye nakubwiye ngo sinkubaza ndabaza imana ye bimeze bite mbasigana n'imana ndi gusenga kuko mbazi narose mu mwana w'umukobwa kandi ubushize nawe ugendana bibyari ubushize wa urose imana iguha umwana w'umukobwa kandi ubushize waramubyaye biba ibibazo imana rero reka nkwibwirira ikivuze navuze ngo nubwo wahangayitse noneho ije kwihesha icyubahiro iravuze ngo kandi iravuze ngo izagendana nawe izakorana nawe izabana nawe uzarya uzanywa uzatindirwa ikiriri izabana nawe iravuze ngo izabikorera kwiyu bahanisha so warufite ubwoba yego ni warufite ubwoba yego ni wabazaga imana uyibwira ko ufite ubwoba ariko iravuze ngo ubwoba ni bushire amena ubwoba ni bushire niko imana ivuganye nawe ndambwiye ngo kandi nubwo ubona nanze ariko yije kuguha inzira niko imana ivuganye nanjye igendere nuko nari ndimo mbyuka kandi iyo umuntu yumvise ikintu ubu nataha nagera hirya nkabibaza kwavugaga ngo rati imana yumve gusenga kwacu yumvira abantu bari mu mago baryamyeyo yumvira abantu bari mu bitaro baharyamye yumvira ba bandi bafuzwa finali ko batazigera bakira yumvira n'aba bandi badafite ubushobozi bwo kuba bakwivuza yumvira n'aba bandi n'aba barwaye ya ndwara y'ibicuri n'ibisazi ibumvira gusenga kwabo ndetse n'imiryango yabo imana ibumvira imana igire gute imana igire gute haleluya amen ayiwe waba ni imana iciye Haleluya. Amen. Baba ni Imana iciye inzira. Ibikuremere. Imbitahane. Ibindagara bitahane. Imana ishimwe. Ndiyana mafuta yawe tuyafateho ndi mama mafuta. Haleluya ariko. Amen. Ibikuremere bigira gute. Imbitahane. Ibikuremere bigira gute. Imbitahane. Uwakwitegereza mba ndumva uwiteka avugana nanjye uwakwitegereza yabona uri umwana utari umugore ariko ije urambwiye ngo uri umugore yego data dukomere imana amashyi dukomere imana amashyi haleluya amina ariko umwami aravuze ngo nubwo ejo bundi wari ufite amarira wirukanka ku bigo wabuze aho abana bajya warabisiragiriye ariko imana iravuze ngo izabahereza ubwenge kuko niyo yavuze kandi izabikorera kwiyubahisha honesta ya binifo kandi mu bana bawe ku mwana wa kabiri ku mwana wa kangahe wa kabiri
yaragwaraguritse niba ari umwana warwaraguritse mana urabizi we mana we na urabizi muraziranye se ariko abantu kwagira ngo muraturanye aba bantu kwagira ngo muraturanye muraturanye muraziranye ku mwana wa kabiri imana ivuganye nanjye uyu mwana wa kabiri yarakuvuni uyu mwana wa kabiri yararwaraguritse uyu No was a man. That he moves the same because we come at a machine very much. And a shy of them. And a few that I am. And a star. Umbukivus, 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 Uyumana Wakabi, Numana Wafuta Guaraguri, Imani for Ganyanaj, Umbamujabu sing. What should we take? Akadu Tajaramat, Wasanga Kinji in Berej, Israeli for Ganyanaj, which send Yeshua sends, Jumana Wawi, one of Tanzi Gifus, if for Ganyanaj, no Tanzi Gifus at you, Wangana, Yavagayam. Hallelujah! To his summary Chuara to Fitama, to his summary Chuahiro. Wawa ni mani chinzira. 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 Wawa ni mani chinzira.
mutsinzi oh bidemere mana mbitahe yo bidemere mana mbitahe oh bidemere mana mbitahe yo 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 bidemere mana mbitahe Iyawa bidemere mana mbitahane Iyawa bidemere mana mbitahane Ndabyumva bidemere mana mbitahane Bidemere mana mbitahane Iraboneka Mana iraboneka Iraboneka Mana iraboneka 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 Ubugize ngwici Iraboneka Ubugize ngwici Iraboneka Ubugize ngwici Amashi Iraboneka Ubugize ngwici Iraboneka Ubugize ngwici Iraboneka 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 ugize ngwici Iraboneka ugize ngwici Iraboneka usaroma we Iraboneka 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 ariko mana ariko mana turabana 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 base kubyina turabana turabana Iraboneka Iraboneka magadiwe Iraboneka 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 Ugize ngwici Iraboneka Ugize ngwici Iraboneka Mama mashi Iraboneka Nyumba sa Iraboneka Mama mashi Iraboneka Nyumba Iraboneka Kangu fashe Iraboneka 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 Mugoroba Iraboneka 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 Marokore Iraboneka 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 Amateye imbe Iraboneka Iraboneka Imana amashi Ewe kubitira Imana amashi Kubitira Imana amashi Ewe kubitira Imana amashi Kubitira Imana amashi Amina haleluya Amen Sawa Amen Sawa Haleluya Amen Yesu yaranyimuye nagariho nituye Onarinduye nagariho nituye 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 Nibyo Aho narinduye nagariho nituye Yesu yaranyimuye nagariho nituye Oh nagariho nituye Ewe nagariho nituye Oh nagariho nituye Oh nagariho nituye Ya Yesu yaratwimuye Yego kugera gutya nunga hari Yego nibutse ko yadukuyisha banika bituzanye kigani zo ze kigari zirahe ariko rata Yesu yashaka kukwimura akwimura bizi ko utari bwicwe n'inza amena akwimura nimba kwimuye kigari arafata amafaranga yo kwishyura yabo amena haleluya none nawe akwimuye mu ishyamba eh ko nta kibazo mu ishyamba nubwo nta kiza kiri nubwo nyine muhaba Yesu abahari Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yego. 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 Yego.
Ibe mugerageza. Ego. Amina. Hallelujah. Amen. Dego. Yego. Yego. Yo. Yo. Masigihe banyagira. Yego. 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 Murobo butayo shamubamo. Muracyarimo. Haleluya. Haleluya. Nibyo. Bakira mutsinde. Nore amugore mwarabanye. Mutayusha. Amina. Amen. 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 Amen
Iri jambo ngwangu iki Yego Yes, Amen, hallelujah.
Amen. Amen. Yes, we. No, ma'am. Amen. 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 Kwa muno mumaze imisi mubana hano mwishaho. Amen. Haleluya. Amen. Bayita mashi adasanzwe. Yego, bayita yumuzu. 3-5-7. 1-2-3-5-6. 1-2-3-5. Amen. Haleluya. Kwagiye, ngo tu. Ngiye kubara 2-5. Yego. Yego. Rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu rimwe kabiri gatatu kane gatanu rimwe kabiri gatatu kane rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri rimwe yose na yawe tubisubiramo kabisa yego ehe Imwe kabiri gatatu kane gatanu karindwi imwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu imwe kabiri gatatu kane gatanu imwe kabiri gatatu kane imwe kabiri gatatu imwe kabiri imwe Naima Naima Yesu Azura Nazalo. Haleluya. Kadusome. Hari umuntu wari urwaye witwaga Lazaro w'i Betaniya. Yego. Ikirorero kiwabo wa Maria na Marita mwene se. Maria uwo niwe wasize umwami Yesu amavuta ku birenge akabihanaguza umusatsi we. Musaza w'uwo ni Lazaro wa wundi wari urwaye. Nuko bashiki be batuma kuri Yesu bati Databuja ukunda ararwaye. Yesu abyumvise aravuga ati iyo ndwara si yo kumwica ahubwo niyo guhimbarisha Imana no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Amen. Haleluya. Kaho. Indwara tutwaye nagarizo kutwica. Yego. Nagarizo kutwica. Utwaye amayobera. Utwaye ubukene ariko nagaribyo kutwica. Ukuri. Bongere dusome muri Yohana ibice bitanu. Umva uko avuga rata. Amen. Ndagira ngo muri Yohana Yesu yarakishije. Nuko niringire tujye gusoma yarakishije. Yarakishije aradukiza natwe. Aradukiza. Yego. Sinababwiye ngo ni Dr. Ruta badogite. Dokiteri w'abadokiteri. Turembera dokiteri. Amen. Twahageze. Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye
hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hari ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betisida cyariho amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ari yo yose komeza ku murongo wa gatanu bari burekere umurongo wa gatanu tubugereho hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38 Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese urashaka gukira nkomeze umurwayi aramusubiza ati databuja sifite umuntu njugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukamo amen Yesu aramubwira ati byuka wikorera uburi bwawe ugende haleluya amen amen imana mashime cyane amen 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 yagira ngayo mashi mukome nacu nagageze mwiju mukome amasafatika amen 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 Kwenye nani chigezeho? Wachigezeho hata ni hehe. Ni Mariko ibice byaho bitanu murongo wa 35 ni 5. Azura umwana wa Yayiro. Umuntu ufite inkoni nagire gucya ngucye. Zikomando. Ufite inuza agire gucya. Abibiliya furcha. Abafite igikapu ndabere kuko bari bugire. Nagaruko nguko gifate gucya. Ifate gutya ngutya. Yego. Ateka ko mwese bambabira njije. Yego. Aka kanya kanone. Tujye kubara gatatu. Turi guhimana imundo. Tu abari buseba turi tunasenga mu mutima tuvuga ati demoni zari zujya zari aziturike mu izina ya Yesu.
Kwa turaba turi kuzira. Abeme abwo dutere haleluya. Kuko imundo zo bazikomera mu babyeyi. Tugiye gutera haleluya eshatu. Yego. Cyangwa niba ngwangwa dutere zirindwi. Yego. Uko umwama dutegeka. Yego. Ariko teka dutere zirindwi zirabagiraho. Eh. Rimwe kabiri gatatu. Haleluya. Amen. Abahungi imbere y'Imana. Haleluya. Barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoza isoni. Abikuza Mana yanjye kuko urabikwiriye. Ntabwo yaguhemukira ariko abantu be baranakwandagaza bakavuga turiya ni umurozi uriya ni umupfumu uriya akora ibyaha ariko kubera bahungiye imbere y'Imana Saromara guhumurije guhumurijwe n'Imana. Hari indirimbo igikunda kuvuga ngo muti y'umusaraba zamukiza Yesu niwo nifuza rwose guhora mpagaze n'ibuye ry'igitare rimbere igicucu rengeza we ringize impagarara mu rugendo rwanjye n'ibuye ry'igitare rimbere igicucu rengeza impagarara mu rugendo rwanjye. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Ndakeka ko ngubu mwaka kane tugiye kwicara noneho tukatuza Imana none ije guhemba no guhana. Ngiye kubabwira ko igiye gukora buri muntu wese ikamukoraho iri kumusuzuma. Nimbaho muri hatose murambura ibitenge. Ngiye gutuza twifate gutyo kuko hari umwami Yesu watubambiriye nawe ameze gutya. Yaratubambiwe cyane. Hari ikibazo nacyo? Vuze nabi. Uvuze neza. Mba mvuze nabi Imana imbabarire. Oya ntabwo uvuze nabi uvuze neza. Yaratubambiwe nibyo nuko. Ko kwicara hari kwicara harimo ibyaha cyangwa ibisubizo? Yego. Ko tugiye kwiyeza. Dushobora kuba twaje muri ino teraniro tutihanye. Nibyo. Buri muntu yicarane na mugenzi we agenda amubwira natuze.
Nurangiza narangiza kukwatuza nawo mwatu. Yego. Iturangiza dusenge. Haleluya. Tigiri mbere yo kugira yo kwatura. Tega tube duhagazeho akanya gato turirimba indirimbo. Chondiri miramu umuriza cyane iravuga we muti murira ngwino kwa Yesu amakuba yawe uyamubwire mugire buhoro ibikuriza akugira ubwoba Yesu mugire buhoro mugire buhoro ibikuriza akugira ubwoba kugira Yesu byose gira Yesu byose yawe bikubabaza karakunda fasha akunda fasha bashaguye izeri jambo rye kandi wi arakunda fasha akunda fasha bashaguye izeri jambo rye kandi wi abaremerewe abaremerewe nibiruha gireke imana yambireke imana yabaru ubahumurize ubahumurize utumukiza amaraga hinda nemewi ubahumurize ubahumurize utumukiza amaraga hinda yewe ubahumurize ubahumurize utumukiza amaraga hinda amaraga hinda yewe ubahumurize ubahumurize utumukiza maraga inda nemwira haleluya amen haleluya amen tere twatuzanye kuruwese yatuze mugenzi we nimba na mugenzi we bicaranye azanya tuze nange mwatuze yego ari cyo bitwaye umuntu navuze ngo umuntu warya tihanye aguyanye atuze Ukije guhemba no guhana ije kureba ufite ibyaha n'utabifite. Haleluya! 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 Urambudira Imana amaboko cyane. Cyane! Amen. Uteka. Amen. Hari indirimbo bahereye ivuga ngo inga Imana iraboneka. Imana rata yabonetse ku buzima bwa Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! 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 Tega, tu didi mbo muri ndi vuga ngo Yesuri imbere y'Imana fitu muru mvugira Mukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ugambugira na mwanzi wa munyiruka mpamya yuko mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ugambugira na mwanzi wa munyiruka nawo Satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye yashaka kunyihesha yanumbira mwijuru Haleluya! Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Mwanya wo kwatura nono twicare twatuzanye niturangiza dusenge Imana Tubwira abantu baremerewe n'ibiruhanya tubabwira ko Imana yabaruhuye tuhumuriza abantu barwaye tubabwira ko Imana ivura tuhumuriza abananiwe tubabwira ko Imana iruhura Amen, haleluya Uwiteka urimana
tugiye kwatura dukora abantu zuzuye ariko Yesu wabyivugiye ntago mwamusuzuguye Babani bose batuye mwaturiye mu rugo cyangwa mwuje kwatura abataturiye mu rugo ntibatuye kuko ntabwo twatera n'ahantu dufite ibyaha Yesu yatubonaga mu mwuga yo kugira ngo duhumirize dusenge Imana tunatura buri muntu wese abwira Imana uti mbabarira ibyaha byanjye Yesu ni uwanjye Amavuta, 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 amav
amavuta shura amadeni irebu wamwana ugiye kubyina ufite amavuta murebu kwangana murebu kwabyina amavuta amavuta umwuka aramanuka kugayo amavuta irebu wa muto ukuntu yirutse agiye kubyina iye wahageze yafashe ku mavuta ashyiriye nyina iye wa mavuta irebu uwo mwana ufite imyaka umwaka n'igice irebu kwabyina kwabyinira imana kuko uwo mwana ufite amavuta afite umwaka n'amara ayafite kubw'ayo mavuta nawe nayagire ashyire nase nawe ayafateho na nyina ayafate kubw'ayo mavuta nawe ubyumva ufate ku mavuta nawe ubireba ufate ku mavuta amavuta amavuta mugabo uraha ireba amavuta byabaye kuri wa muntu akagenda kubera ari mu mavuta amavuta aragwishe arasaga kukaryamamo uhita ugiye kumusengera kwa ku giti amavuta aragusitaza ni ukuvuga ngo amavuta tumuryamamo ukayaryamamo neza ni ukuyaryamamo uyaryamamo mbese kugira ngo uyogemo yose ukayarambaramo ugahumura ugahumura shaka wayarambarayo Imana ivuze kubyihusha umuntu ninjye mu mwuka wo guhanura haleluya iri kubyihusha umuntu nta muntu ujya uzanga atere inya inyama haleluya icyo kintu iri ivuze wowe wifashe gutyo petsi baga uhagarare ngwino hano uhagarare hano ukomere imana amashyi uko mumubona randuta nanjye simuruta ariko mu butwa bw'umwuka n'ubw'umubiri turanga na ubw'umubiri ntabwo tungana ariko ubw'umwuka turanga na muri abana b'imana mwese ubw'umwuka turanga ariko mu bw'umubiri turasumbana mubireba haleluya haleluya agira ngo imana y'amahoro inyangamugayo yivugiye ngo ngimukuye urupfu rutari rurengeye imyaka ibiri cyangwa uwiteka arongera aravuga ngo yamurinze impanuka ukunda kugendera mu mapisi cyangwa ntabwo ubikunda mana yari kurinze impanuka urabizi muri nuza muri za kwasiteri nta nuza ziba zirimo nyine bibafatisha imigozi wari ugiye kugenda ugakubita ikirahure hakurino abantu nabo bakaguhera ko bagwa arambwira ngo akurinze kuvunika iki gihande cyose kikagenda kireba hariya kireba hirya iriya yose arongera arambwira ngo kandi arakwambitse iyera y'inyangamugaro yambwiye ati gukuyeho igifungo ndakwiyicarira yesu agumye amen haleluya amavuta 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 amen haleluya amen haleluya amen mbamuye uko uwiteka avuze yego haguruka akaboko kawe kazima kagire gutya cyangwa n'akaguru kawe kazima ugaterera imana sara ikorere rimwe sawa tera neza sari rwose amina ongera ubikore ongera uzamuke sari yesi ongera sawa imana irambwiye ati umaze iminsi uri mu gisivire ariko ije kugushyira muri gikomanza amen ntabwo icyubahiro mwana umaze iminsi uri mu kinyoro ndije kugushyira muri gikomanza iyo rirongera irambwira ati kugize pasiteri w'amahanga amen ntabwo icyubahiro mwana
ugiye kujya kubwiriza. Ugiye kujya kubwiriza hanze niyo mano ya mbere ugiye kubona. Amen. Ugiye kujya kubwiriza hanze uvanze ugiye Burayi, Iburayi uveyo ujya muri Amerika. Amen. Uve muri Amerika nabwo ujya muri Canada, uve muri Canada winjira mu bihugu byo hanze. Amen. Kandi Uwiteka arambwiye ati ubwo uzajyayo abandi bazaba bashonje ariko wowe ntabwo uzicwa n'inzara. Uwiteka arambwiye ati mu rugo rwawe nta mafaranga azabura. Amen. Kandi arongera arambwiye ati akoresheje umuntu umugisha gw'amapauni n'amadolari n'amaki byose. Amen. Arambwiye ati afunguye umugisha. Amen. Genda wiyicarire. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yego. Ahubwo ni kado zigera nko mwicumi. Ndakumva tata. Mani rambye ati hereye kuri kado ya Perime. Haleluya! Amen. Nimunerere rwose haleluya. Haleluya. Amen. Yego, haleluya. Haleluya. Amen. Irongera iravuga ati ndi kado ni Aleluya. Amen. Urakoze Yesu. Urakoze ma. Ni nyanga mugayo Yesu ntuzabura bagukorera. Aleluya. Cyubahiro ni cyawe ma. Shimira. Yesu. Cyubahiro ni cyawe ma. Ndaboneka. Ndakumva rwose. Genda wicarira Imana iguhe umugisha. Amen. Na Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Ndagushimiye.
nasoni fiturete hizira hanye tajani ratagusa uwo musaraba haleluya amen ubukiye rivu oh egera hano ngaha mana ufite umwana mukure mu muhe mugenzi wawe Ungukiye rivuze. Iravuze ngira kwambitse. Ironge aravuga ati kukaboko kawe kagiye kujya isa. Irangije irongera iravuga ngo uti nuwiteka. Uti ninyanga mugayo. Igiye kugutambagiza iraguhetse. Umugongo wayo yego papa kigenda iririmba ati ngo dore umwami akunda dore ko bamuje nzara yego papa uwiteka aramya taragutambagije aragutambagije aragutambagije ndakumva papa ndagashuka ndakumva papa nokuri ndakumva nuko cyendekezaga yego papa yego yego papa akombega cyendekeza neza yego papa umutaka uraho ngaho nawo munzanire yego papa namukutse nuko azagomba kwicira pe ndakumva nukuri yego papa abuza abandi bazaba bari kwishwa n'imvura yego papa oya nagutigera wishwa ni Yego papa. Ni zaba yashizeho numuta. Yego papa. Nkurikira ntakurikira kandi akumva. Akumva papa. Ramya tinagiwa uhagizira yitwa ninja. Yego papa. Nuwite kubyivugiye. Amen. Ni Imana rubasha rurangiza rwa buwundi. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndenda yesa bumuje. Amen. Rurangiza rwa buwundi. Haleluya. Amen. Guhanyurira abantu nga batatu wenda. Nindagize nsoze. Haleluya. Amen. Mama muje ukumbu umvukiye divuze. Namugisha mama. Irambwiye ngo ubwo umwana wa ubwo bamwe banze kujya kwiga bamwe bari kugira. Eh baraza. Imana irambiye ati rabiyigishirize. Yego. Uzashiduka bavuga ibyongereza ibifaransa. Yego. Amen. Haleluya. Imana yigirisha abana irabigishije. Eh. Yayishime. Ngabandi banje kubigisha yo irabiyigirishije. Yego. Ibigishije ibyongereza. Yego. Uiteka aravuze ngo ubwo kugina kwa kakana. Ya kitegereje. Naka ngaka kagiye kugufungurira imigisha. Uyu reba. Amina. Uje kugufungurira imigisha. Amina. Haleluya. Amen. Uje kugufungurira imigisha. Yego. Azajya ahantu wagine nkuka byinye gutya. Narangiza abone amafaranga. Ajya ahandi abone amafaranga. Imigisha ifungurwe gutyo. Amen. Haleluya. Ajya handi inzu iboneka. Yego. Amen. Yeri rami ati ikurinze kwishwa n'inzara. Amen. Irimurinde rwose. Amen. Haleluya. Amavuta. Uwiteka arongera haravuga ngo jya wambara inkweto zicitse. Arambye ati ubwo wamba uzambara inkweto zikitse araza kubona uri mu modoka wambaye hari inkweto ndankunda kubona meze gutyo oya bahagaze ese tameze kandi izindi ziba zitambitse ariko bahagaze ndende cyane sawa bikora turebe yego madagada sawa okay wite karongera arambira ati akwambitse man Komeri mana matime. Haleluya. Kurinza bagabo bibigodike. Yego. Mahuga guhaya umugabo kiji. Gwe. Mano umugabo naga ari umukene. Ni umukire. Haleluya. Bitagivuga rimwe. Nejo arabifuza. Yego. Haleluya. Nejo arabifuza daha. Nejo arabifuza daha. Mana ndayishimiye.
Aleluia. Amen. Ndawe charire Yesu uwo mugi. Amen. Umugisha mwinshi cyane. Yego. Ndabibuka imvura ikajya tunyagira tugafata abantu bana. Nanjye bakamfata tu. Yego. Bakajya gusenga Imana, abajura bakaza bakambu. Ndabyibuka nitugira icyo tu. Yo habaga hari nk'umugabo umwe. Hari abagore nk'abatanu ku mugabo umwe. Bahita baga babica. Ariko kubera ari Uwiteka rabi. Nta n'umugore n'umwe twigeze, nta n'umugabo n'umwe twigeze tuba turi kumwe nawe. Kandi abandi babandi babaga bari wenyine bakabica. Ariko kubera nta mugabo n'umwe twigeze twigira. Imvura ikatunyagira. Muhereze Imana icyubahiro. Aleluya. Aleluya. Imana ushimwe. Umva papa wowe waje udutwaye kuri moto. Manuka ati ntabwo ari perime y'imodo. Ntabwo ari perime ya moto. Ahubwo azanye perime yindi y'imodoka. Amen. Aleluya. Hereza Imana yawe icyubahiro. Amen. Iyakumenya utarabyarwa. Niyo yivugiye. Irongera iravuga ngo ubwo abandi bakubonaga muri moto bagiye kukubona mu modoka. Irongera iravuga ati ubwo abandi bakubonaga mu myenda yindi bagiye kukubona muri kositimu. Amen. Haleluya. Bajyaga babona amashati gusa babone karuvati. Yego. Kuko ari Uwiteka wivugije. Yego. Yesu aravuze ngo arakwambitse kuva mu mutwe kugera hasi ku birenge. Amen. Haleluya. Mani ishimwe. Kandi ikindi cya kabiri arambwiye ati akugiriye neza. Hari inuza, hari abantu baherutse kugusabira umuvumo. Ariko Uwiteka arambwiye ati inzandiko zose Satani yanditse iziteshesha agaciro. Amen. Haleluya. Iziteshesha agaciro mu izina rya Yesu. Ndawicare Yesu aguha umugisha. Amen. Wirangara ni wowe ngezeho. Wirangara nakubwiye wirangara ni wowe ngezeho. Uracyavuga. Tambuka hano. Nanjye reka. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu arambwiye ngo aguhaye akazi. Amen. Ndakakira. Yego. Akazi atari kakandi gahembwa mirongo itanu miliyoni. Ahubwo ni akazi gahembwa amadorari. Amen. Amadorari ayo ari yo yose. Yego. Amapawuni. Amayero. Nayo. Uwiteka arambwiye ngo aguhaye akazi. Kazaza gahambwa amayero, amapawuni, amadorari. Amen. Amen. Haleluya. Ndakakiriye mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Irongera irambwira ati kandi. Igiye kukujyana mu mahanga. Nibyo koko? Mu mahanga. Mahanga. Nirangiza ubwo bakwimaga ijambo bazakubona ufite agatutu uri kwanura tukumva iyo ribuze. Kandi utazi icyongereza, utazi n'ikinyarwanda, kandi ari abantu uza gusa. Ugahagarara. Yesu arambwiye atakwigishije icyongereza. Amen. Yarabivuze si rimwe si kabiri. Kandi ubwo bakubona kuvuga ikinyarwanda bagiye kukubona uri kuvuga indimi igaragara. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Yego. Hari igihura n'ikigeragezo gikaze. Yego. Abantu bakakuvuga bongorana uti si bucya. Yego. Ariko bugacya. Ukongera bugacya. N'ejo bugacya. Amen. Haleluya. Da
yanga bari bateze kukodwa nisoni nibo bagiye gukodwa nisoni yeri rembye atabantu bari bategereje kuseba bagiye kukuba nabwo warahawe ibisubizo yeri rongeri rambira ngo itanze umwana w'umugisha ndamwakiriye mu izina rya Yesu umwana w'umugisha avuye muha muri Canada ageze iwawe yampaye ndamwakiriye utazi hawe nawe azabazanye imodoka zirenga ngo muri ebyiri gutyo kugira nuko nguko Imana yahaye perime madamu yego amena haleluya amina amena haleluya akazaniye wakazani wakazani ame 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 wegere aragabana nanjye ndagabanya yego bazaza babona buni mukamodoka Amen. Tibwire ko ari agasuzuguro duhase. Amen. Tibwire ari. Yego. Naye tibwire ari. Tibwire ari. Ware bwo gusenga Imana ikakumva. Isaac reka kurangara ni wowe na papa gade mugiye guteye isengesho ndi koko mwahawe ubutwari murasenga Imana ikabumva rwose amen ubwire yegere hano basenge basenga Imana banansengera kubigumamo yego tukabona neza kubigumamo niba iyo nandi nabagaraje bagi yego nategeje muri kabu nagacika mama nakabivamo ariko none no bansabire no kubigumamo Kumana yacu amavuta yarabisobanuye atanga ibyo kurya kubwayo mavuta tanga igikundiro kubwayo mavuta tanga agaciro kubwayo mavuta na Salomo mureba inayo mavuta atayafite nibyasobanuka kubwayo mavuta ari kuri Salomo niyatuma ubwubu mwasemuteranye kubwayo mavuta amavuta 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 nukuri iyemwa amavuta amavuta tubona iyemwa amavuta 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 iwanyu mu muryango ibara kwemera kubwayo mavuta kubaguciye
ubwayo mavuta amavuta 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 disi mureke uwo mwana ashaka kubyina igenda amavuta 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 nukuri ibyo dukeneye irembo ruhinja kubwayo mavuta iruje kubyina kubwayo mavuta rushaka agaciro imana yabo amavuta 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 niyabikemura kubwayo mavuta abisobanura iyemwa amavuta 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 bikunuru byumve iyewa amavuta akiza kaseri iyemwa amavuta akiza diabete iyemwa amavuta iyemwa amavuta yakururu byumve atanga agaciro kubwayo mavuta atanga ubwenge kubwayo mavuta ibara kwemera tukora uruziga kubwayo mavuta tukora uruziga tuzadukore tukora uruziga tusenge maze dusoze kubwayo mavuta amavuta amavuta atanga agaciro kubwayo mavuta ajya bisobanura kubwayo mavuta iyo bakwanze barabikemura kubwayo mavuta muryange wanyu batakuguriye irakugurira batakubakiye irakubakira iyemwa amavuta iyemwa amavuta iyawo wera amavuta amavuta iyakugezeho barakubaha Iraboneka, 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 iraboneka,
kunda se na urayibona ngeze mu mugongo na urayibona nicize uwo mutwe na urayibona yewe mubyeyi we nisa n'umugabo na urayibona nafungurwa na urayibona yewe ugize ngo ki iraboneka kandi iraboneka Imani iraboneka Iraboneka, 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 iraboneka
biraboneka komera mashi biraboneka y'imana biraboneka yaradufuse biraboneka mu mazi sha yarabimubwiye mu bitare irabimubwira irabikoze ngaho yitambire ngaho yitambire ngaho yitambire irabikoze n'igitangaza twari tuvuze ngo imana imana ikinzira imana ikinzira imana ikinzira isarubo wawe yarari gufashwa avuga ngo sha wabona imana ikinzira wabona imana ikinzira yewe kinemere imana gitahane kinemere imana gitahane yewe kinemere imana gitahane yewe kinemere imana gitahane kinemere imana gitangaza kinemere imana gitahane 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 ayo kinemere imana gitahane kinemere imana gitahane amina haleluya haleluya demokrasi nande kuri wabo n'imana icyinzira naga kurikiza ngo bindemere mbitahane zaka kaya maje kwiririmba none rabiko bivuze ngirikoze no Na. Okay, yeah, haleluya. Ure nyakuba. Numutware natambuke dis nawe ndabona nawe bari kumwe yo. Uko amba uko yamba ya marinette na uyambaye nikije kugukora kuma. Haleluya. Amen. Kandi ronyarirambye. Turakumva mwami. Amena. Baraga namavuta saro. Yego kumugaragaro. Bivugire kumugaragaro ra. Iravuze ngo umbukiye rivuze. Hira, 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 iravuze ngo. Uwana kwa ukwiza. Bara umugisha Imana iravuze ngo yego telefone buyihongije network z'ijuru zimanze zikore kurusha izo ngizo ivuzganye nawe ku ijambo rivuga ngo imana ikujyanye mu kintu kiguruka bamwe banza kujya ni igisiga nyuma avuga igitangizwa ni ndege mu byukuri kuko uyu ni umwana noza nkuko bajya batubwira ngo
kwe ngo dukazanye dutyazanye niyo uri mukuru biba ngombwa ko ufite undi muntu ukurera mu buryo bw'umwuka nawe murera mu buryo bw'umwuka akimara kubihanura mbajije imana ndabaza ngo mana ibi bintu ni waho ubivuze ijuru rirambwira ngo niyo ibivuze irambwira ngo lemo enestal nubundi warurimo uyibaza inzira nibyo ntaga aribyo nibyo tampa tempente jana pijana ijuru rirangije rirambwira ngo uko abivuze kuko nuwondera mu mwuka mbamugenzurira cyangwa mugenzura kugira ngo mbone uko nongera kumucyaza musengera ijuru rirambwira ngo murimo mubaza imana inzira irambwiye ngo uyu mwaka ubwo ari kera nanubwo ari muri uriya mwaka iravuze ngo ni muri uyu mwaka nikivuganye nanjye amen iyo rirambwiye ngo kandi ukimara kugerayo latisto befo ubaye nk'umuntu ugiye kwiga cyangwa nk'umukerarugendo ariko iravuze ngo izagushigikira subije ntura cyumvishije buriya ikindi irangije irambwira ngo uri umuganga Yego Yesu Kristo ngana w'Imana. Tikora ringo tias. Yesu yarampamagaye. Yego. Kwayizamuriye? Bone kira subire bataraje. Ariko mina yemwe. Amen. Ni ku Imana ivuganye nayo. Yabarokore. None se muranzi uranzi papa? Nago warunze umbonye muri rishyamba. Hago mana. Irakamana wacu namwumvise ndi ku kazi. Wamwumvise uri ku kazi? Madame Ari. None ko kuri umuganga? Ijana ku ijana. Uri n'umuyobozi ku kigo maze. Cyane rwose. Iravuze iyo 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 befo imbaraga yabamukije nubundi nurwego rw'akazi ndavuze ngo izabana nawe arakubita mu papa wimuhondagura ngabonanye na nyagasani ikindi kimana ivuze imana iravuze ngo bakoherereje amahembe nk'uko umwana yavuze uhora ku miti y'amahembe ijuru rivuganye nanjye ngo ryakurinze kuba inzahare yo mu buriri umwami aravuze ngo resto befo amafaranga yagushizeho kwivuza ibitari byo kwivuza ijuru ravuze ngo wagiye mu byuma bitari byo kugirwamo ariko aka kanya igushyize mu cyuma cyayo amen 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 kimana igize gute umva papa nufite perimi yagupfiriye ubusa oya irahari nihari Imana iravuze ngo iguhaye perime yo kugira umumaro. Amen. Irambwiye ngo iguhaye perime yo kugira umumaro. Wabyumvishije? Ibintu byitwa moto. Irirahiriye iravuze ngo ugenda ku kinyabiziga cya moto. Ariko igiye kuguhindurira ujya ku kinyabiziga cy'imodoka. Ibi bintu uri kubibaza Imana, nturi kubibaza Imana. Ndimo naniga. Waruma wigiki se imodoka komera imana amashariko yenu iko imana ivuze ndavuze ngo none se uri kugenda kuri moto nturi kugenda kuri moto uri kugenda kuri moto tugikomera amashyi y'imana yawe iravuze ngo izagendana nawe ku kizamini zabihagaze irambwiye ngo dore ikimenye imenye uzari buri kumwe n'agasore sore kirabura ku ruhande hazaba hari umugabo munini w'inzobe iravuze ngo bazaba ari abapolisi bombi ariko uzaba ufitemo kivuganira imana yateretse muri abo bapolisi muraho ariko yemwe yego umva papa egera hino nkubwire uko imana ivuze nigendere ndimo njya mugesera n'ukuri kose imana iravuze ngo iguhanagweho umwanda ikintu bita karande umaze iminsi ubwira imana ngo igukurireho karande haleluya irirahiri irambwiye ngo wakoze amasengesho y'iminsi irindwi yamazemo iminsi uri musenga ubudaca utafite n'ibyo usenga usenga uyu munsi ejo ukongera ugasenga ejo ukongera ugasenga byarakuyobeye ariko iravuze ngo none aya masengesho ageze imbere y'imana nicyo imana ivuganye nanjye uwiteka aravuze ngo enemonestaya akuye inzara mu rugo umaze iminsi urimo kurira kubw'inzara niko imana ivuganye nanjye ubu tuvugana ahantu urara ni akantu k'agacapati bitavuga ngo ni matera ni akantu k'agacapati
nako nakantu nyine nakantu nyine umuntu nakantu nyine baruturimi ni maturishaje nyine ariko se ngo wabyumvishije nyine iravuze ngo ubu uyu mwanya hariho ishoka ijya kumera nk'ubururu atari ubururu yego umva da nibyo kagira inkuru nibyo toye samurira amabako y'Imana yacu iravuze ngo ije kongera kugusasira iguhuje n'umutera nkunga w'umumaro iravuze ngo ibiremeye kwiyubahisha hari ahantu warigeze gukora bakwirukana batanaguhembye ariko iravuze ngo ije kugutorera kwiyubahisha niko Imana dusenga Imana barokore Bana Rwanda batwese uri Imana yo kwizerwa uri yo kwiringirwa uyu mwanya ni wowe waduhamagaye dukoreye mu butware bwawe nyemerera aba bantu bose bageze muri iri shyamba aba bantu bose bageze muri iri shyamba bareba n'amaso y'imbabazi abahereza ibyo bashimye bahereza umugisha turi imbere yawe nyakubahwa icyubahiro mu izina rya Yesu amen kuko Imana ivuze Imana irambwiye ngo umaze iminsi uyamamaza igihe kirageze cyo kukwamamaza Imana ihabwe icyubahiro ikivuganye nawe amen ikindi Imana irambwiye ngo irakwishyuriye niko Uwiteka avuze yego aleluya aleluya Imana irambwiye ngo uri umuhanuzi ariko nta n'ahantu bajya bakunda wabyumvise Imana iravuze ngo uri umuhanuzi ariko nubwo uri umuhanuzi ntuzwi ariko iravuze ngo igiye kukumenyekanisha irambwiye ngo ugiye kugenda muri Kigali nk'ugenda muri Saro iravuze ngo hari umuntu wigeze kugucumbika arangije arakubwira ngo ntago nyifite uburyo bwo kubana nawe iravuze ngo ugiye kukwihera uburyo bwawe bwite niko Imana haleluya iyera ivuganye nanjye uri muyibwira ko ukeneye telefoni bakozamo urutoki nibyo Haleluya! Amen! Iravuze ngo ije vuba yihuse Yesu arayitegeye. Yego kubujije. Narinde gusenga. Ayitegere. Jewe narinde gusenga sikure. Umva uko Imana ivuze. Umugisha wawe wafungiwe kutagira telefone. Ariko urayifite? Ivuye he. Ufite telefone? Irambwiye ngo yabuze aho inyura. Ije kwihesha icyubahirizanye telefoni kugira ngo ifungure imigisha yawe irambwiye ngo ibyumweru bibiri ikuremeye ikintu kigushimisha ivugiye muri iri shyamba irambwiye ngo ugiye gukora ubukwe kandi nta mafaranga ufite nta n'igiceri cya senkani iravuze ngo dore irakurambagirije wiyicariye aha mu butayu dore yewe irabyumvikanishije dore yewe izanye abaterankunga umva uko Imana ivuze irambwiye ngo abakamera Yesu azabatumira ngo kandi azanye abakamera b'umugisha yewe n'inzu y'ibihumbi bitanu ntiwayishobora kuyikodeshereza yarakunaniye ufite indi ngana icyo n'agatuza ubwanwa bureshye tuza muri Imana yacu icyubahiro ariko irirahiriye iravuze ngo ije kukwanura igushyize ahantu iravuze ngo n'inzu maze bita igicuma izabone arirahiriye aravuze ngo araje noneho aje na Labina Fonestaye aje yihuse arambwiye ngo aje yihuse aravuze ngo aje yihuse no kwikodeshereza inzu y'amafaranga ibihumbi bitanu ntibyakunda ariko iravuze ngo ifunguye umugisha w'iburyo n'ibumoso amanyarwanda araje amahera araje amadorari araje amapawundi araje n'amanyarwanda kujye seho Imana iravuze ngo iragukodeshereje kandi gukodeshereje mu gihe gito ahubwo iyi si kugurira n'inzu niko Imana ivuganye nayo uriyo nakita shami uriyo Imana ivuganye nayo wewe ngo mvugane nawe kositimu ntizikureba karuvati ntikureba cyangwa ntabwo zikureba ibyo abasore bazambara ntibikureba ibizajya ku murenge ntibikureba We money for
vuganye nanjye wigishe kwihesha icyubahiro ne shope pone style yeah hiriye ndabuze ngo nabantu bizatumira nabuze abo batumiye ndabuze ngo muhe izabikora kwiyubahiriza nikimana ivuganye nanjye umuntu mumwigize hirya adamu mushyira hariya kugira ngo atatsira network nanjye network umva ko imana ivuze iravuze ngo lebone style wowe lebone nayo nta kazi ufite ariko umwami arambwiye ndaguhaye umugore ufite akazi umva ko iyo arivuze nambwiye ngo imiryango yarakonze ariko iravuze ngo dore yewe izabateramo undi mutima mushyandika imana ivuze imana ivuganye nanjye irambwiye ngo nkubwire yewe ngo nubwo waretswe ukanywa ntihabe hari umuntu ukikunyuramo izanye taxi y'umugisha ikugezeho vuba byihuse dore umugisha urafunguye kuko waheze mu kirere washatswe warabuze ngo biyiteye guhaguruka isengesho ngo wasenze uyu munsi uyibwira telefone ngo isengesho wasenze uyu munsi urimo kuyibwira telefone byabaye ntabwo byabaye wabisaba umaze iminsi itatu bisengera ntabwo wabisengeraga uyu munsi wabivuze ntiwabivuze imana iravuze ngo noneho irahuruye niko imana ivuganye nanjye mune shada sitaya navuze ngo kandi irabikoze isyere ku ruhande nemone fone sitaya patiko taya mama uvu ko ivuze mani irambwiye ngo na tiko taya mu muryango w'iwayo bakunda kuba indushyi ne shode sitaya ingo zikabananira abagabo bakabata nawe hari igihe byagucanze nesito uko narinde beza n'uyu munsi nene ni ko ndi ati nkababwira ngo ntabwo nkoranyiriza ubusa ati nkababwira ngo ndi uwiteka uje kubagirira neza beze ngo ati ndi uwiteka wabereye amaso ati nkababwira ngo ndi uwiteka utanze umugisha hagati muri mwebwe ati nababwiye ngo uwiyanga beze ngo akikorera umusaraba wanjye ati uwo tuzagendana ati nimuhumure ati yemwe abarambi b'ubuzima ati ndi imana ikusanyize aho mu bihugu byo hanze ndetse n'iby'u rwanda ati ndi uwiteka uje kubagirira neza nene ati nkababwira ati bana banjye ati nimuhumure ati ibi byose byagiye kubabaho si uko ntabirora ati nkababwira ngo harimo abatazi ko nazanye umunzani atari ko bazagenda neza aba nzabagororera mwene bo ati ndi uwiteka ongeye kugucanira bundi bushya ndi uwiteka nubwo hari be bavuga ngo nawe ukorera indamu atari ko ndi uwiteka waguhuje n'igitangaza ati nkakubwira ngo ntuhumure ati kariya ni agaco ko kwerekera mu nzira nakubwiye ati kuko ntabwo nahagurukira mu mwijima ati ahubwo nagushyize ku matara kugira ngo uzahaguruke neza zizibo ati nkakubwira ngo ati hari benshi arimo kukugenza ugira ubwenge ati hari benshi bari kukugenza cyangwa bityo umurimo wanjye ati nongeye guha amakuru ati ninjye wagukuye hariya kuko ibishwa mwinyo byari biguhagurukiye bishaka gutaba umurimo wanjye atari ko nakubereye amaso ndangije nkwimura ati bitunguranye ati kuko mu gitabo cy'iwe yego ati ndi uwiteka ishyizeho inama agambanye ati hari umuntu uvuze ngo n'igihe wamuhamagaye akurwanirira atari ko barangije baravuga ngo
Ati mwana wanjye hari intebe ndi kugutegurira. Atari ku wundi waruzi uko ngiye kuguhuza na yego. Ya kugushira ku rwego. Ati intebe yanjye ndi kuyitegura. Ugiye kwicarana n'umwami. Ati ugiye kwicarana n'umwami. Ati ntuzagira ubwoba. Yego. Ati kuko haraho nshaka kugushyitsa. Nakoze bana. Ati bana banjye n'umuhumure. Nduwite kumara inzara. Nduwite kumara inyota. Nduwite kumara umwuma. Ati nduwiteka. Ati yewe mwana wanjye. Ndavuga uyu muntu uko nababwiye ngo sinumva amasengesho. Nta nubwo numva za haleluya nyinshi. Ahubwo ndeba imirimo. Ati niyo mpamvu nagukijije urupfu rukomeye. Ati mu minsi itambutse nerutse kumva umugongo ukatutse. Ninjye Uwiteka wagukijije. Ati ndongeye ndakuzuye. Ati ndongeye ndakwemesheje. Kuko ndi Uwiteka. Ati ndongeye ndakuzamuye mu rwego rwo hejuru. Ati mwana wanjye ntuhumure. Ati wajya gurara udasinziriye. Ati ariko ndi Uwiteka nguhaye ibitotsi. Ati ndi Uwiteka nagukijije kanseri yo mu ibere. Ati wigize kumva umusonga. Ati ndi Uwiteka wagukuye ibyo bitero. Ati ndi Uwiteka wagukijije abadayimoni bagutuma. Utarya ibiryo nk'uko bikwiriye. Ati ndi Uwiteka nta ndwara n'imwe izigera ikugeraho. Ati ndi Uwiteka urokora urugo rwawe. Ati ndi Uwiteka ugukoze ku maso. Ati ndi Uwiteka ugariye umugabo wawe. Ati hari abadayimoni bari kumujyana bakamwiba. Ati ariko ndi Uwiteka umugaruye. Ati humura. Ati ibiganza byanjye narabibonye. Humura. Aguzaba umupfakazi. Uwiteka avuga ngo nzabagirira neza. Ni Uwiteka ubabwiye ngo nimuhumure. Nta mujura uzigera agera mu rugo rwanyu. Nimuhumure. Nzajya nzana ingabo zanjye. Ati ziharinde. Amen. Ukagira ubwoba ngo bazakwiba. Yego. Ati kuko mpagaze mu rugo rwawe. Amen. Muhumure. Ati bana banjye. Ati nimuhumure. Abwira umubyeyi uri aho uhetse umwana. Ati nkamubwira ngo umwana wawe ndamurinze.
kuba bamurogera mu mugongo ati ndamurinze murinze guma kandi kandi murinze umubyeyi afite uruhinja ati afite uruhinja ati ndamurinze ati murinze kurogwa n'inkozi z'ibibi ziyitirira ngo ziramorera narakubwira ngo uwo mwana amukumukuye mu maboko yawe ntagukonyagura kuko ni isezerano nakubwira ngo mubere maso hano bamutwikurura nibyongera bamurebera mu mugongo sinzakumera kuko uwo ni umuhanuzi wanjye ngo uzankorera ati nawe mu mubare arimo narangije kumwandika nuhumure nanzara kurota nzaguhembura kukunkorera by'ukuri ntagukora ubyabyasa nta nubwo uzaza si niyo mpamvu nanjye nkamuhagurutse kukugirira neza nihumure n'ingihe wajyanye nawe kubyaha kandi nguha umubyaza mwiza ngiye waguhembye umwana w'umuntu atari kubare ngiye wabanye nawe nihumure umubereye maso ati ubu ngiye kukwatsa ngiye kuguhagurutsa bundi bushya kubwira ngo njya kuguhuza n'abantu b'umugisha yego papa umumaro ati humura ukena buzashyira nuhumure aganya azashyira ati wowe witware neza kuko nzakugirira neza witeka wakurogoye ntibari barakuzinze barakuzingiye hano mu butayu ariko nuwiteka watwanyaguza izo nzingo nuwiteka mwana wanjye ndakwambitse guriye igitenge kitari kimwe kitari bibiri guhaye inkweto ari guhaye isakoshi nziza byihuse kuko warabyifuje nubu ntabwo uzakora umurimo wanjye wambaye ubusa n'uwiteka ati ndabibahaye ati bana banjye nimuhumure ati ndabagose imbere n'inyuma kandi babambiye amahema nimuhumure imiyaga ntabwo izabageraho ati nimuhumure nongeye ibyishimo buri mwe kandi amahoro yanjye muri mwese turagushimiye mwami yesu kubwira neza n'imvugo yawe nziza kukomeye amashyi mwana w'umuhungu washaka gutobora bikanga data yambwira amagambo akomeye arambwira ngo yakugize umugisha yashyize umugisha mu biganza byawe uretse n'aha mu gihugu cy'u rwanda n'ahandi uzagerayo data yambwira ngo aguhe kwamamara ku mbuga nkoranyambaga akuguze ikintu biruta umuntu ukomeye muri iki gihugu agiye kumenyekana ku bw'ijambo ry'imana rero irambwira ngo ntabwo uzigera usoma kuko izajya iguha bibiliya mu mubiri w'ibicuku byawe arayikoreye n'ubundi mu mutwe ujye guha amagambo ugomba kugira gutyo kubwira ubwoko bw'ijisho amina haleluya amina hanyuma uriya mubyeyi turimo turatamba naje kumva data wa twese ambwira ngo imana ikugize nyina w'abakobwa n'abahungu kugize nyina w'abakobwa n'abahungu nubwo abantu batabyifuje ndetse bakifuza ko watwara inda uyu munsi indi kavuma ariko data yambwiye ngo aguhaye kubyara abakobwa no kubyara abahungu nubwo abantu batagize gute batabyifuje ngera mu gihugu cyo mu ijoro yambwira ngo uzasingira ndetse ushingire no mu mahanga kuko ari data igize gute wagusezeranyije umugisha ukomeye cyane data yambwiye ngo umugisha uzanye nta mwana w'umuntu uzigera uwukwambura kandi yari mu gihugu cyo mu ijuru urambwira ngo uragukuye ikintu gute indwara y'ibisazi bari baguteje iyo ari mu gihugu cyo mu ijuru nuko irayihagarika itarakugeraho data arambwira ngo ababereye maso ni muhumure ndimo nsenga uyu mubyeyi buriya ufite agashakoshi iyo yambwiye ngo uje kukwimura ahantu utuye mama kabiri data twese arambwira ngo amarira yawe yamajije kuzura imbere y'imana hari ikintu imana igiye gukora mani ishimwe hari umugisha iyo rero mu gihugu cyo mu ijuru ugiye gufungura ku buzima bwawe ikagukura ahantu utuye ikagira gute ikakwimura ikagusigiriza ikintu bita umugisha ikagutuza hehe ni umugisha iyo rero irambwira ngo nubwo imiryango itigeze ikwemera inshuti ntizikwemera abaturanyi ntibakwemera ariko nyirakwemera mani irambwira ngo yegukire data wo mu gihugu cyo mu ijuru irambwira ngo ntabwo azigera yihekura kuko aguhetse ku mugongo imana irambwira ngo yo iragukunda nubwo bose batagukunda nicyo kimenyetso yabonye yari mu gihugu cyo mu ijuru irambwira ngo yakurindiye umugabo guterwa ibyuma ari ku kazi data niko yavuganye nawe yamurinze guterwa ibyuma mu bicuku bwa nijoro ari mu kazi niko data yavuganye nanjye
irambira ngo yakurinze gupfakara wari kuzamubura irengero ko bari kuzamura kumwica bakamutwara ntuzakunageze gute unabonye n'umurambo we ariko yari mu gihugu cyo mu ijuru irambira ngo ukomeje kugira gute kumwimana hanyuma data wa twese arambira ngo arinze abantu bawe kuba inzererezi ku gasozi ahubwo data wo mu gihugu cyo mu ijuru ageze gute arabigishije abahaye kwiga bakarangiza ishuri uko atavuganye nawe amina haleluya amina haleluya amen ndimo ndasenga turimo tugira uyu mubyeyi arimo arambura igitenge naje kubona mbona hano twari turi hano hose nkabona abagabo bambaye ibishura by'umweru batugose amen haleluya nkabona buri wese marayika w'iteka ari kuza akamukoraho nkabona ari gutambagira ukuri umubyeyi yaramburaga iki yaramburaga igitenge numva data uwo twese arambwira ngo ashize ikintu bita imiti mu biganza byawe akugize muganga ashize n'inshinge mu biganza byawe data arambwira ngo uwo uzasenge iyere zagira iki kwa amen amen kamuha uzigera uzamurira isengesho umusengera yaba arwaye yaba afite ikibazo ngo imana ibure amen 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 data arambwira ngo imisozi wazamutse amajoro warayara yabonye hari ikintu imana ije gukora amen data arambwira ngo dore bakuvuze kenshi ariko rero mu gihugu cyo mu ijuru niza gufunga iminwa y'abakuvuze hari ikintu gikorwa n'ijuru iminwa y'abantu irambwira ngo uretse no kwambara data wo twese uri mu ijuru akwandikiye nawe hari ukuntu umuntu ahaha agasukari agahaha imiti ariko data wo twese arambwira ngo ni ukuri iyo ari idakigiye ntabwo uzigera ari kwica inshingano zawe uri kureba ibintu bimeze uko hari andi mavuta y'igikundiro iyo rishize ku buzima bwawe noneho ukemerwa aho utemerwaga kuko abari bari kumbeshya bashatse kugutobera akagezi bashaka kugutsibira isoko data wa twese yari yaracukuye ariko yari mu gihugu cyo mu ijuru kugana nanjye amagambo akomeye irambwira ngo yarakwimanye irangije iragurisha iyo rirambwira ngo yaraguhamagaye imaze kuguhamagara iragutoranya niyo mpamvu yagushizeho ubudahangarwa mu gusanga nta muntu uzigera unyeganyeza iki imibereho y'ubuzima bwe kuko data wa twese hari ahantu yaguteguriye akomeye cyane hari ibitero data yambwiye ngo baguteje aho wari uri ariko iyo ari mu gihugu cyo mu ijuru ugakomeza kubana nawe iyo ari mu gihugu cyo mu ijuru yambwiye ngo ukomeje kukwimana ubura utuze umutima iyo ari yambwiye ngo ntugire ubwoba bwibereye amen na haleluya amen hanyuma ndi mu nsenga data yambwiye ngo agutandukanyije n'ikintu bita igisekuruza cyo kwa sogokuru wawe Imana icyubahiro niwe ndimutandukanyije na zakarandezi wanyu haleluya amen yambwiye ngo kugeza umugabo kandi yera mu gihugu cy'umuryango kandi hari ibintu imana ikoze ku buryo nta muntu uzigera abyitira ngo ibi bintu narabigizemo uruhare yaba famiye cyangwa se iki cyangwa se undi muntu uwo ari we wese akavuga ati ibintu wakora ni imana ibyikoreye nta muntu ubigizemo uruhare nta kuvuga ngo ibindi bintu ngo byabayeho ku bwanjye ni imana igize gute ibyikoreye atari kuvuga ngo ni wowe ubigizemo uruhare ni wowe ubigizemo uruhare ni wowe ubigizemo ni imana igize gute yambwiye ngo ni ibyikoreye nta muntu ubyiyitiriye kuko ngo hari ibintu ujya gukorera abantu bakabyiyitirira bakabwira ko aribo babikoze data bakoze ikintu ku buryo nta muntu wo muri famiri cyangwa se undi muntu mufitanye rereshe n'uzavuga ati iki kintu nkaba nabakigizemo uruhare naba mfite isoko yacyo hari ibintu imana yubatse ku buzima bwawe ku buryo nta muntu uzigera agera gute abyiyitirira data arambwira ngo ugire umwifato kuko hari ikintu imana ugiye kugukorera mu bantu uturanye nabo ugire n'ikintu ufite umwifato kuko ni kugenda yaba mu baturanyi cyangwa mu bavandimwe ugire uko ugira gute ugenda kuko hari ibintu imana igiye gukora ikagutandukanya n'imigambi mibi y'iki y'incakura imana ihabwa icyubahiro mu izina rya yesu amen
Mana data wa twese ndagushimiye umubyeyi mwiza ndakurakira imana yumva amasengesho ndagushimiye ko wabanye natwe ukaturengera wa mana we hari ibyo wanze ko amaso yacu abona hari ibyo wanze ko amatwi yacu yumva umutamutse tutamenye uko byagenze waturinze imigambi mibi y'incakura none turi hano tugushima kuri umusozi w'ibyaramvura twebwe aboronse mu bise by'amaraso yawe uwiteka nyiringabo kugira ngo twemere kimwe cyaduhamagaye bibiri iramwe cyo nago twari ubwoko ariko ubuturi ubwoko bibiri iramwe ngo twari abashyitsi ku masezerano imana ntabwo ariyo cyo ndetse nawe kintu nawe kari akacu ariko turagushimiye kristo kwemeye kuturonka abakobwa n'abahungu bawe kugira ngo tujye duvuge izina ryawe uhabwe icyubahiro kuko uri umubyeyi tukaba abana umwami nimba tugutonyeho nimba tukugireho umugisha umwami amasezerano duhereye aha hantu yarindisha ukuboko kwawe umwami dayimoni ye kuyarunguruka mu izina rya yesu yakomeze uwera natwe tuzagaruka kuko nushimiye izina ryawe kubw'amasezerano tuzaba yasohoye urakoze uri umubyeyi mwiza komeza ugahe tujye kugambira buze umucyo wa kandi byose wo gushaka no gushima mu izina rya data wa twese umwana w'umwuka wera amen komera imana amashyi amen amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen imana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ni ukuri imana tuyikomere amashyi kuko yabanye natwe tari hano bibereye mu rugo ndetse n'abazareba kino kiganiro n'abarimo kugikurikirana bakireba imana irambwiye ngo igiye kudusubizanya na bagenzi bacu navuze ngo igiye kudusubizanya n'abari hano igiye kudusubizanya n'abari mu rugo igiye kudusubizanya n'abari hanze y'igihugu igiye kudusubizanya n'abari mu rwanda igiye kudusubizanya n'abari mu bitaro igiye kudusubizanya na ba marine bari ku muhanda igiye kudusubizanya n'abifuza kuyikorera ariko turimo dusenga tuvuga ko igiye kudusubizanya nayo yambwiye ngo uriya mugabo imukuyeho kumwicira mu nzira uriya imukureho kumwicira mu nzira motari imukureho kumwicira mu nzira kuko abagambanyi babaye kashi ngo bamwambure ikindi irambwira ngo anywe inzoga nazongere kuyinywa ukundi kuko niho bari bamutegeye murakoze imana imugiriye inama imana ivuganye nanjye ngo kuko idusubizanyije na bagenzi bacu irabagaburiye abari bashoboka yobu 35:4 wumva ukuntu imana ivuganye natwe Yobu 35:4 wumva ukuntu imana ivuze kuko idusubizanyije na bagenzi bacu amina ariko ari abadukurikira ari abari hano abandi ari abicariye mu ntebe ari abaryamye ari abicaye ku mukeka ari abicaye hasi ari abari mu modoka iravuze ngo igiye kudusubizanya n'abagenzi bacu navuzwe ngo iki reka dusome ijambo ry'imana mu izina rya yesu yego Yobu 35:4 yego aravuze ngo ngiye kubasubizanya ngiye kugusubizanya ngiye kugusubiza wowe n'abagenzi bawe amen subiramo neza subire kuri amugabo badufashe aravuze ngo yego ngiye kugusubiza wowe n'abagenzi bawe amen kendo kiri muri mu maso kendo kiri muri mu maso imana iravuze ngo igiye kugusubiza wowe n'abagenzi bawe yege nawe iduhere iduhere igiye kugusubiza wowe n'abagenzi bawe kudusubizanya n'abagenzi bawe imana iravuze ngo buri muntu nakore ku bantu batatu amukora mu ntoki amubwira ngo imana igiye kugusubizanya n'abagenzi bawe na mugenzi wawe imana igiye kugusubizanya wowe n'abagenzi bawe imana idusubizanye imana ibasubiriza imana igiye kugusubizanya n'abagenzi bawe byihuse ni ko imana ivuze namwe mudukurikiye mukorane aho muri kuko igiye kubasubizanya n'abagenzi bawe amen rero iryo jambo ryari rije nyuma yo gusoza ariko tugira amahirwe tugiye gusoza tubonye umukunzi wacu wa zaburishya rwose nawe arahari reka atambuke
hanyuma hasigaye tumwami. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Bo rero ikintu numvaga nifuza kuvuga wenda nari natuje cyane kugira ngo Imana ikore ariko umukozi w'Imana rera Salomo. Salomo. Yagiye kurira ibiti. Yagiye kurira ibiti. Ikora amenyere kwibera mu biti. Ya. Rero mu ncamake ya wenda hari abantu baje hano umwuka akagenda bazana kugira ngo turebe ko twacana umuriro. Ariko ubundi gahunda yari iriho uyu munsi wa none hari hariho gahunda yuko hari igihe dusenga ibintu Imana ikabyumva kandi ikanabikora. Buriya dusenga Imana ivuga kandi igasoza. Amen. Rero nabonye ikiganiro twakoze mu minsi ishize twari hari haruguru uyu mwana yamubwiriza ubutumwa bwiza ariko none asanzwe abwiriza buri munsi. Hanyuma abantu bamwe na bamwe babona umukozi w'Imana arimo arabwiriza bakorwa ku mutima ngira ngo mwabonye n'abandi baje hano ari cyo wenda kibazanye ni ibintu byiza cyane bera n'Imana ibagiye bazana gahoro gahoro ariko n'abantu batabashije kugera hano bifuza kuba babona uno mwana cyane cyane kureba imirimo y'Imana kumva imirimo y'Imana ngira ngo aho n'abantu bakomeje kugenda bayibona ariko kandi ngira ushaka kureka kumfata cyane foto umukozi w'Imana ariko kandi nanone hari n'abantu bagize icyifuzo cy'uko uyu mubyeyi ndetse n'abana be bari bahanga baravuga bati ntabwo abana bakwiriye gukomeza kuba mu ishyamba ntabwo uyu mwana akwiriye kubwiriza kubwiriza ni byiza abantu benshi baranafashijwe no guhanura mwabyumvishije ese mwamwumvisha amavuta Imana rero buriya bibatera isoni abantu zora hano ni bande muzamure gutya harimo n'utazamuka buriya ijambo ry'Imana yavuga ngo niwe mwanga kwikorera nibyo ibiti n'amabuye ibiti n'amabuye bizavuga kandi ntabwo ibiti byarinda kujya kuvuga hakiriho abana dore abana barahari biteguye kuvugira Imana rero niba Imana iguhaye umugisha wo kuyikorera yikorere ukoreshe igihe cyawe neza Imana izabona ko Imana yaguhaye uyibyaza umusaruro rero hari abantu bavuze bati uyu mwana akwiriye gukorera Imana akayikorera neza ariko kandi burya n'iby'isi ntabwo tugomba kubyibagirwa kuko Yesu ajya gusubira mu ijoro avuze ngo sintenze ngo ubakure mu isi ahubwo yibarindiremo bivuze ngo iby'isi byose tugomba kubigendamo neza rero uyu mwana azakorera Imana ariko agomba gukorera Imana aniga ese ibyo bintu umuntu abishyikiye yego rero hari abantu Imana yakoresheje baravuga bati uyu mwana ndetse n'umuryango cyangwa se ababyeyi be bashaka hano bajya kuba iyo bamara kubona bajya kuba tumushakire n'ishuri yigamo namara kubona ishuri azajya yuzura n'umwuka wera ari mu ishuri buriya rero hari abantu batize ahantu batapfa kwinjira kandi ari abakozi b'Imana ntabwo mbafobeje ariko kugira ngo uzapfe guhanurira umuntu mu cyongereza burya Imana nabyo irabikora ariko hari aho nyine bigera ukabona bigera nase ndabeshya kuri ntabwo mbeshya niba nimundebe nabi ariko burya ibi ahantu hose Imana iduteretse ibishaka yuko hari ahantu izagukoresha cyane oya nubwo wahanura gute ntago hatwara indege rwose indege ni ukujya mu ishuri ni ukujya mu ishuri ariko ushobora kuba uri umuhanuzi kandi utwara n'indege ukujya ngo ujye uprofita abantu bose umuhanuzi atabasha kugera hari abantu batabasha kuza hano muri rino shyamba ndabeshya ariko umuntu ukora muri minisiteri ari umuhanuzi bose arirwa bazenguruka babwira ibyo Imana ivuze kandi bose banakwihana rero ndagira ngo mbabwire ngo icyo gikorwa cyabayeho abakunzi bazabona icya bifuje gukora icyo gikorwa hanyuma ndi gutekereza neza yuko ubu ngubu nabo bari kwiherezo abana bari kwiherezo byo gukomeza kuba muri rino shyamba yego nabo twakomeye Imana amashyi bagiye mu nzu bagiye mu nzu kuba mu nzu bagiye kuba mu nzu bagiye kuba mu nzu abantu bishimiye ko bagiye kuba mu nzu haleluya twongere haleluya Salomo.
Francise uvuye mu nusu Francise umva umushinga wunguka umva umushinga wunguka umva umushinga mana we umva umushinga woguse umva umushinga mana we umva umushinga mana we umva umushinga haleluya biva muri uyu mwoga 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 woguse biva muri uyu mwoga amina haleluya narwo eh hanyuma rero itana rya ryarangiye ariko numvaga ibintu nifuza kubivugira imbere yanyu kugira mwumve ko Imana ijya izirikana izirikana kandi rarebe kandi amafaranga tujya nayo ifite nagira ngo ngwe yego bakugiha nagira ngo umugeze haleluya Yes, you are animal, yeah, now got it on you too, yeah. Man, you're a human. I'm a human hero. Yes, you are animal, yeah, now got it on you too, yeah.
Yes, we are on the move. I'm going to Yaba Tamishamba, O Yara Tuya, Nagari Hajituya, Nagari Hajituya, Nagari Hajituya, Yes, Yara Yuya, Nagari Hajituya, Yaba Tamishamba, Atuichi Gari, Nagari Hajituya, Nagari Nuya, Nagari Hajituya, Yes, Yara Yuya, Nagari Hajituya, Nigeria, the super super. Amen. Yego. Amen. Reka ndatoze umwanya wanjye. Nukuri. Nimwe cyo nashaka kubabwira niko iyi Imana isezeranyije. Irasohoza. Kandi hari wari imyango biva muri uyu mwuga. Ni muri uyu mwuga. Iyo turimo dusenga Imana aho tuba turi gutakaza umwanya. Eh, buriya hari ibintu Imana yagiye ivuga kandi irasohoza kuzi. Ivuga. Uzi ko no mukanya yavuze. Nukuri ko Imana. Yakubwiye wowe ngo uragi. Ndagiye muri Amerika ariko ngomba kumanza kuyikorera ngo yavuze ngo ni igihe ngo ugiye kumanza kuyikorera ngo cyane ni ukuri hanyuma rero mukomeze mukorera Imana kandi tunayikirambikira ariko yatire ku rwagwa ugomba kubona nikubwira gutya na gutya ubane n'Imana zuko ibyo bintu Imana kubwira kubeshya hanyuma iri banga ryo kubangaya imbere y'Imana nushaka uzacika intege nushaka uzabivemo ariko ntuzavuge n'abahantu nibyo.